twongere tuyikomera amashyi Imana yacu. Haleluya. Haleluya. Nanjye muri iki gitondo cyiza cy'umuzuko ndabaramukije mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Ndanezerewe mu mutima wanjye, cishijwe bugufi n'icyubahiro cy'Imana yo yemeye muri aya masaha kuri uyu munsi kuntoranya kugira ngo mbashe kugabura ibyayo, mvugane n'ubwoko bukomeye nkamwe izina ryayo n'iryubahwe. Yagize neza ni Imana, kandi koko kuba turiho n'ubuntu bwayo. Abaririmbye maze kwiririmba neza, kuba turiho n'ubuntu bwa Kristo. Ndagira ngo nimba hari umusomyi ubasha kumfasha, dusome aya magambo hanyuma babwire icyo umwuka yashyize ku mutima wanjye. Reka adufashe gusoma mu itangiriro ibice 18, umurongo wa 13 n'uwa 14 gusa, Imana ihite imuha umugisha. Uwiteka abaza Aburahamu ati, niki gishekeje Sara? Akibaza ati, ni ukuri kuko nzabyara nkecuye. 14, hari ikinaniro Uwiteka se mu gihe cyashyizweho? Iki gihe cy'umwaka nikigaruka nzakugarukaho. Sara abyara umuhungu. Amen. Amen. Mu Baheburayo, urwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo, ibice 10 umurongo wa 23 gusa. Dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega, kuko wasezeranije ari uwo kwizerwa. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndashaka ko tuganira kuri aya magambo Imana yashyize ku mutima wanjye, avuga ngo nta kinaniro Uwiteka ariko mu gihe cyashyizweho. Ugira mugenzi wawe uti, mu gihe cyashyizweho nta kizamunanira. Mu gihe cyashyizweho. Ndashaka ko tuganira igihe cyashyizweho. Haleluya. Iyo dusomye Bibiliya cyangwa tugatekereza ku mateka y'abatubanjirije ndetse na yacu, dusanga ibintu ibyo ari byo byose Imana yagiye ibikora mu gihe runaka. N'ubuzima tubamo, tubamo mu gihe bufite igihe cyabwo, bugira igihe butangirira bukagira n'igihe burangirira. Muri icyo gihe, hagati y'igihe dutangirira kubaho n'igihe turangiriza imirimo, haba hari ibintu byagiye bicaho hagati hagati. Imana rero ni umukozi w'umuhanga. Iyo umwana w'umuntu ariho akamenya ubwenge yakivuka, hari ubwenge aba afite, ni umwana muto we ntazi ikibi wenda n'icyiza, agakura akagera wenda hashobora kwipangira, akaba yakora imishinga runaka, yakora proje ziwe runaka, azipanga dans le temps, mu gihe runaka. Akavuga ati, iki gihe n'urugero nzarongora, iki gihe nzubaka inzu, iki gihe nzakora ibi n'ibi n'ibi, iki gihe, iki gihe, iki gihe. Agashyira muri plani ze ikintu azakora mu gihe runaka. N'Imana rero si Imana ikorera mu kavuyo. N'Imana ikorera mu gihe cyayo. Ivuga ku isezerano rikomeye ry'umwami wacu, abahanuzi baramuhanuye imyaka n'iyindi irarangira, wenda barambirwa bumva ko atakije cyangwa atakibonetse. Ariko igihe cyarageze, Yesu aravuka
nk'uko isezerano ryari riri kandi avukira twebwe kugira ngo tube ubundi bwoko tuyiragwe ikindi gihugu tugire indi identité y'abana b'Imana amaze kutwigaragariza Imana yagiye ivugana n'ubwoko bwayo yagiye ivugana natwe iduha nandi masezerano ariko tutaragera ku yacu tuvuge kuri aya ya Aburahamu Aburahamu imyaka yarageze murayizi Imana imusezeranya ko azabyara umwana w'umuhungu atekereza ko we yarizeye kuko niko ijambo ry'Imana ritubwira iyo usomye mu bice 15 aho niho Imana itangira gusezeranya Aburahamu ibijyanye n'urubyaro imusohora imwereka inyenyeri imubwira ko urubyaro rwe ruzangana n'inyenyeri ari kubona tugeze muri iki gice 18 dusoma ko abamarayika bagarutse bakaza bakongera bakabwira Aburahamu bamubwira kuri rya sezerano Imana yari yaramubwiye n'ubundi Aburahamu amenya ko avuganye n'Imana ariko Sara ijambo ry'Imana riratubwira ngo yari ari mu ihema ari mu muryango hari ibyo yamaze gukora bazimaniye abashyitsi ngo abyumvise kandi araseka yasekejwe n'iki nawe wari kubikubwira ku myaka nk'iya Sara nawe wari kuvuga ati wari guseka tari ikinira ntazi wenda imyaka ngezemo ari kuvuga umugore wawe ariko kuko atambona wenda ariko umugore avuga ntabwo amuzi yamaze gukecura yamaze kugera mu zabukuru ntabwo bigishoboka hanyuma uko twasomye baba marayika ubundi iyo usomye bari batatu ariko Aburahamu yavuga ati databuja yarazi ko ari Imana yavuga akavuga abantu batatu abamarayika abantu batatu bamugezeho ubundi ni mu bwinshi ariko iyo usomye hano ibyo yavugaga noneho nk'umuntu umwe ni ukuvuga ngo yarazi ko ari Imana yamusuye amen aravuga ati iramubaza iti ariko Sara bite ko numvise aseka ati Sara kwasetse Sara we murabizi ko yabihakanye ati ntabwo setse ariko aramubwira ati ariko se igihe twagendaniye ntabwo mubizi hari kinanira uwiteka se mu gihe cyashyizweho nzagaruka ejo bundi Sara abyara umwana w'umuhungu haleluya ndashaka kuvuga rero muri icyo gihe cyashyizweho murabizi neza ko ntagiye muri ayo magambo cyane murabizi neza ko Sara uko Imana yabivuze Sara yarabyaye ku myaka 90 Aburahamu ageze mu 100 icyo cyari igitangaza gikomeye kituruka ku Mana yonyine kuko mu bijyanye n'umubiri uko funksiona uko ukora ibyo bintu byari byararangiye ariko ibitakigira isura ibitagishoboka Imana ijya yonyine ibishobora tuyihereza icyubahiro niyo yonyine ibasha kubishobora amena Sara arabyara mu gihe cyashyizweho natangariye Imana abantu ntabwo tuzi Imana koko ukwiri ni Imana isezeranya kandi igasohoza ariko ikintu kitugora ni igihe cyashyizweho ntabwo ari uko Imana itabikora ntabwo ari uko Imana itabishoboye ahubwo twananiwe no kwihanganira no gutegereza igihe cyashyizweho ariko ubundi yasezeranije niyo kwizerwa tuyihereze nanone icyubahiro iyasezeranye natwe niyo kwizerwa
Imana yo mwijuru nkuko nari nabibabwiye ntabwo ari Imana ikorera mu kavuyo ikorera ku isaha yayo hari ibyo ipanga ikaguha isezerano weho wenda ukibaza yuko ejo risohoye ugategereza umwaka ugategereza ibiri cyangwa itatu ukabona hari bitagishoboka ariko kenshi Imana ikunda kwigaragaza hahandi bitagishoboka kuko iyo bigishoboka biba ari iby'umwana w'umuntu ariko iyo igaragara bitagishoboka igaragara wakuye y'amaso igaragara byapfuye igaragara bitakigira inzira igaragara nta kintu na kimwe kigishoboka wakuye y'amaso kugira ngo igume yitwa Imana ikoze iby'umwana w'umuntu ashoboye nti nabwo twayiha icyubahiro cy'Imana ariko yo ikorera muri impossible ikidashoboka yo irigaragaza ikagaragaza ko igishobora niyo mpamvu ibanze katureka tukirwariza haleluya ukagerageza ukirwariza bikanga byarangiza bikananirana wabona binaniranye ukavuga uti kwisha maneno ibintu byararangiye ntibigishobotse wenda si Imana yavuze ariko buriya niyo yavuze ahubwo bitegereje isaha y'Imana niyo yavuze niyo yakubwiye tegereza isaha y'Imana iyo dusoma ijambo ry'Imana muri Yohana mu butumwa bwiza hariya kuri buri bukwe bw'ikana muribuka Yesu ko yasubije nyina amubwiye ati inzoga zashize ibyo kunywa byashize urase ko we yari yanabaye invite nk'umuntu utashye ubukwe nta nubwo byamurebaga ariko icyo gihe Imana yashyize muri nyina kumva hari icyo umuhungu yakora nawe aramubwira ati ariko mugore tubigendanyemo dute isaha yanjye ntiragira hari isaha y'Imana idahagarikwa n'ikintu na kimwe hari isaha y'Imana idahagarikwa n'imigambi y'ababisha hari isaha y'Imana itahagarikwa n'ubwo burwayi bwawe hari isaha y'Imana itahagarikwa n'uko bakuzengurutse bakwanga hari isaha y'Imana itahagarikwa n'ubugambanyi bagufitiye hari isaha y'Imana itahagarikwa n'umubare w'abanzi ufite hari isaha y'Imana itagira ikiyihagarika hari isaha y'Imana amen kuko nasanze yuko iyi saha y'Imana igeze nta kibasha kwitambika mu isezerano ryawe n'umwanzi ramukoresha haleluya iyi saha y'Imana yageze n'umwanzi ramukoresha iyo bariya bene se wa Yosefu bataboneka ntiyari kujya muri Egiputa vuba ariko bamutaye hahandi baramugurisha kugira ngo isezerano ry'Imana yari yaravuze kuri Yosefu rigira gute risohore iyi saha y'Imana igeze nta kiyitambika imbere n'umwanzi wawe aho kugustopa aho kugustopinga ku masezerano y'Imana ahubwo aragupromotinga akakwigiza imbere mu mugambi w'Imana ntutinye abakuzengurutse oh haleluya ntutinye ibikuzengurutse amen iyi Imana iyi saha y'Imana yageze buriya iyi Imana itanze ishize imbuto mu nda y'umugore ihita ishyiramo n'ikintu cyitwa igise gitegereje ko umwana azavuka iyo umuntu akiri umukobwa nta kintu kijyanye n'igise ashobora gutunga ariko iyo umugore asamye buriya hari akandi kandi Imana ishyiraho bikagendana na ya mbuto ishyizeho kugira ngo mu gihe gikwiriye igihe nikigera umwana azavuka afite ikimusunitse nigise oh haleluya niko bimera no kwisezerano iyo Imana igusezeranije ako kanya ihita igusezeranya yamaze no gushyiraho inzira yashyizeho inzira isezerano rijyana n'inzira inzira si zawe inzira si wewe kuzitekereza inzira si zawe kuko atari wewe wisezeranije nimba Imana ariyo yagusezeranije ifite inzira ziranga igihumbi izasohorezamo umugambi wayo kuko iyasezeranije ariyo kwizerwa itabasha kubeshya
gutunganya igasohoza n'Imana ikigambiriye ntawe yitanga imbere nakubwiye ngo no mubanze ipfa kuba yagusezeranije buriya Imana isezeranya Dawidi kwazicara ku ntebe y'ubwami yari izi neza ko hazaboneka Goliyati iyo Goliyati ataboneka kuko yari yo condition y'umwami yuko uyi umwishe akazana igihanga ari butware umukobwa w'umwami byari bikwiriye rero yuko Goliyati aza akazengereza Abisirayeli maze Dawidi akaza Imana akaba ari yumufasha guca ikigihanga cya Goliyati Goliyati yatumye Dawidi yicara ku ntebe y'ubwami dukomere Imana yacu amashyi ndacyababwira isaha y'Imana isaha y'Imana iyo yageze ntikangwa na biracitse ntikangwa na byanutse bishobora kunuka ndabyemera ukabona ntanzira weho ni weho ukabona ntanzira yo gutabarwa ukabona ntanzira yo gukora cya kindi umaze igihe utegereza ariko ndashaka kukubwira ko bigishoboka inzira irahari nuko inzira itegereje isaha y'Imana dusomye muri ubu butumwa bwiza bwa Yohani naho tukareba ku bya Lazaro Imana itubwira ijambo ry'Imana ritubwira uburyo Lazaro yazutse ariko bashiki be bakimutumaho ntabwo yahisaza murabizi ngo yasibiye kabiri kuba yarasibiye ntibyabujije Lazaro kuzuka yasibiye kabiri aza Lazaro amaze iminsi ine mu gituro ndashaka kukubwira ngo iyi saha y'Imana yageze ibyamaze kunuka biha guhumura ibyamaze gupfa arabizura ibyitakigira ubuzima bibona ubuzima iyi saha y'Imana yaje nta kitabasha gukoreka nta kitabasha kubaho dukobera Imana yacu amashyi amugezeho bari bazi ko byarangiye ariko ntibyari byarangiye Yesu yari ategereje isaha ye kugira ngo yiheshe icyubahiro nababwiye ngo akenshi Imana yacu ikora iyo byamaze gucana umutuku iyo bitagishoboka iyo umwana w'umuntu imbaraga ze zarangiye akavuga ati noneho hasigaye aho Imana ye kuki mu bapagani cyangwa se kera ntabwo hategezwaga wenda kuvuga ngo amasezerano kuki twabwa tuvuga amasezerano yabe yabizeye twebwe nk'abana b'amasezerano akenshi Imana ikunda kutubwira iyo tuyegereye ikadusezeranya katubwira ati nzagukorera ibi n'ibi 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 akenshi impamvu ibivuga ibigira ngo nibikora bazamenya ko ari Imana isezeranya igasohoza nibikora icyubahiro cyayo kizahabwa izina ryayo rikomeye nibikora batazayitiranya bamenya ko ari Imana yabikoze kuko yari yarabivuze iyo tuyegereye iduha amasezerano ariko ya ayo masezerano nkuko nababwiye ntabwo ari kuvuga ngo akakanya ngo Imana yambwiye ibi n'ibi n'ibi ako kanya bihise bisohora amasezerano ategereza isaha y'Imana ariko kandi abana tugerageza natwe kugira ngo Imana irebe nimba koko tuyizera iyo bataya kwizera ntabwo ubukinezereza Imana ariko ndashaka kukubwira ko Imana yo irasezeranya kandi igasohoza ntabwo ibura inzira ntabwo uko bakuvuga byabuze Imana gukora ntiwite ku magambo bakuvuga ayariyo yose si ngombwa ko bakwemera si ngombwa ko bakuvuga neza nimba Imana ikwishimira nimba Imana ikwemera nimba Imana igukunze nimba Imana muri kumwe nayo birahagije oh haleluya nimba ugendana si ngombwa
singombwa ko bakuvuga neza singombwa ko bakwemera singombwa ko bavuga oya singombwa wumva ko bagutase bagize gusingombwa niba ashaka bakuvuge nabe ariko imana ikuvuge neza niba ashaka bareke kukwemera yo ikwemera izababwira bahate wongera bakwemere imana ipfa kuba ikwemera singombwa niwite ku magambo y'abantu kuko amagambo y'abantu ntabwo ashobora guhagarika isezerano ndashaka kukubwira mugenzi wawe uti amagambo yabo ntiyarihagarika amagambo bakuvuga ntiyarihagarika kuko imana si imana yumva amabwire haleluya si imana yumva amabwire si imana igendera ku magambo ntabwo igirwa inama ntabwo bayiregera ntabwo bayibwira ngo noneho yakoze ibi ntabwo bayibwira ngo bireke ntabwo bayibwira ntabwo bayibwira ntabwo bayishobora ntabwo bayishobora ntibayibwira impamvu bagusubiza inyuma impamvu bakuvuga ibyo bashaka nuko batazi umugambi w'imana kuri wewe haleluya bareke ntibazi ikikurimo bareke ntibazi umugambi w'imana ariko ndashaka kukubwira ngo abo bantu bima amatwi ahubwo urebe icyo imana yavuganye nawe kuko niyo yagusezeranije niyo izagira icyo ikora ikakirema kandi ikagikomeza niyo yonyine akenshi abana b'abantu dukundwa kuvugwa neza kwemerwa bavuze weho unyamera imana itanyemeye se bivuga iki naba ayiri umwana w'umuntu akwemera kwa kwemera mu isaha imwe ya kabiri wakora agakosa akabara guhakanye oya umva reka nkubwire umwana w'umuntu ushobora gukora akantu keza ukavuga ati ndakwemeye ibeshi ukora kandi kabi wenda katagize ako kanya kanwa kavuze ngo arakwemeye arahita atangira kukuvuga n'umwana w'umuntu tandukanye umwana w'umuntu utandukanye n'imana yavuze abana b'umuntu ibyo bavuga abana b'abantu ntibikagusubiza inyuma hari abantu birirwa ukererezwa wikererezwa n'abanyegiputa wisererezwa n'abana b'abantu wikererezwa n'ibyo wavuze ahubwo songa mbere endereya reka nkubwire bazavuga ntibazaceceka ahubwo we komeza komeza urugendo wikererezwa n'ibyo bavuga wikwirirwa bikubabaza wikwirirwa biguhangayika songa mbere uwavuze n'uwo kwizerwa uwasezeranije ntabwo abasha kubeshya ibyo yavuze no kubikora azabikora n'imana n'imana haleluya yaba turiho ku bantu ku bw'abantu nta n'umwe yaba akiriho ndashaka kwegura nta n'umwe yaba akiriho abantu baba barakumaze bya bindi ukora nta na kimwe waba ugifite kuko burya barakugambaniye ariko ntiwabimenye wumva barakugambaniye bagucukuriye umwobo ariko ntabwo wigeze ubimenya ayiwe ntabwo wigeze ubimenya kuko imana yarahahagaze aho bacukuraga yarahahagaze kugira ngo utagwamo yo yarize umugambi bafite ariko imana yo mu ijuru nayo ifite icyo yakuvuzeho nayo ifite umugambi kuri weho imigambi yabo ntizasohora imigambi yabo ntigisohora ntabwo izasohora amena ntabwo ishobora gusohora icyo imana yavuze kiruta icyo abantu bavuze amena niko bimeze abantu dukwiriye kurenga ikintu bita umuntu umuntu ushobora kubyibuha akakuvuga wananuka ubu ushobora kuvuga uti ariko rero ntabwo nkibyibushye cyane wakabonye ariko ubu wenda mwaramvuze nabyibushye cyane ushobora no kunanuka ubu nurako naba nananutse ahubwo wasanga muri kumvuga si muri abantu mwasanga muri kumvuga abantu urabyibuha bakakuvuga wananuka bakakuvuga waba mugufi bakakuvuga waba muremure bakakuvuga wakwambara iby'agaciro
agaciro bakakuvuga wakwambara musazi bakakuvuga bahora bafite amagambo yo kuvuga bahora bafite amagambo bihorere bahora bafite amagambo ariko reba icy'Imana yavuze wikwita ku cy'abantu bavuga abantu bahora bafite amagambo yo kuvuga niko bimeze nukena bazakuvuga ariko nunakira bazakuvuga ibyo sibyo urumva ari wekwa ibyo wabivamo ukeneye bakuvuga wishakishirize kugira ngo ureko hari ikimana yagukorera naho bakuvuga uzi ibyo bavuga batangira gushaka aho yavuye batangira gushaka ayo amafaranga ufite yavuye utena mu bukobwa bakuvuga niwibonera umugabo batangire nawe bakuvuga ako murumva abantu ariko hari imana abana abantu ariko hari imana hari imana ifite umugambi ndakuka ko buzima bw'umuntu wari we wese nta ubasha kushingura karimbi kucyo yashinze kucyo yavuze nta numwe akubwo dutegereza isaha yayo amena dutegereza isaha yayo ni imana itibagirwa icyo yavuze n'Imana itibagirwa isezerano yagusezeranije natangariye Imana ifite inzira ifite n'udukoryo dukomeye cyane Imana ipanga gutabara abayuda yateye agasuzuguro Vashiti rero burya hari n'igihe nimba ubona ari na gato gatangiye kuboneka tuza burya ni process tuza hari ibyo iri gukora buriya ni process kugira ngo ibirangize neza Imana yatangiye guteza agasuzuguro Vashiti ngo asuzugure umwami kugira ngo intebe ya Esther iboneke haleluya umva ntizabura inzira hari ibizavaho ukajyaho siko bimeze hari abazavaho ukajyaho kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo nzatanga n'ingabo nyinshi zipfe ku bwanyu hari ibishobora kuvaho hari ibishobora kuvaho ku bwawe n'umuntu yapfa kubera weho ebwira mugenzi wawe uti yanapfa ko mubitinye mvuze gupfa rero mugize barapfa umuntu ashobora kukugamba Imana yabona akwitambisa imbere Imana yabona ariyo solution ariyo nzima ariyo nzira yonyine igomba gukoresha igakuraho igitsitaza umwana w'Imana agatambuka igibikora urashaka kuvuga ngo rero se Imana irica ni Imana yica kandi gakiza ni Imana yica kandi gakiza rero ukwitambika imbere uwitambika imbere y'isezerano rishobora kumurwanga neza aha hakabura isezerano rigakomeza dukomere Imana yacu amashyi Imana yo mu ijuru wabanye aho umwamikazi asuzugura umwami warakibonye icyo kintu ariko Imana yateje agasuzuguro Vashiti kugira ngo Esteri atahe ubwami namara gutaha ubwami abayuda babone uko batabarwa haleluya imuteza agasuzuguro irangije imusiga ubwiza n'igikundiro bitaba mu bakobwa b'igihugu tugira uko tugenda tugira uko tuvuga ubwiza bw'Imana bwakugezeho ntabwo ukeneye ya mavuta birirwa bavuga ya hariya hirya ubwiza bw'Imana bukugeraho abantu bose bakagukunda siko bimeze wisiga gikotoro cya kindi ariko ubwiza bw'Imana bukakujyaho utakoresheje akamenshi ntimugire ubwoba babako ntibazabakunda koko mwakiye kwa ntuze nta yagezweho ku Mana hagezweho ahubwo hagezweho umwuka wera hagezweho kubaha Imana hagezweho kunyurwa hagezweho kuyitinya hagezweho kuyubaka hagezweho ibyo byonyine ni wubaha Imana nayo izakubahisha oh haleluya ibyo nibyo bigezweho ntabwo hagezweho amavuta runaka wapi ntabwo hagezweho amavuta runaka vaseline uzayisige uyisiga wubaha Imana izakugwa neza kandi ubwiza bw'Imana buzakubaho amena Imana iteye ubwoba Imana irakomeye ntabwo ushobora gutinyuka
ngo vuge aho Mordekayi yarari kwazahava maze Hamani akamutambagiza umurwa ntabwo abikunda ushobora kwireba ukireba na uri inyuma y'ikipangu ukabana uri nk'umuzamu ukareba ubuzima bwawe ukabana buri hasi ukabana nta cyabuzamura ukabana nta cyabuhindura ariko ndashaka kukubwira ngo iyi saha y'Imana igeze ya myambara y'ubushwambagara urayiyambura ukajya ibwami kubw'itegeko ry'umwami n'inzira z'umwami ushobora kwisanga ibwami iyi saha y'Imana yageze. Haleluya. Mordekayi ntabwo yari abizi ariko Imana ni nziza cyane kuko yari yarahababariye Hamani niwe yagombaga kumutambagiza umurwa. Dore Hamani nawe atwaye ifarashi y'umwami agenda avuga ati dore uw'umwami akunda kuba dore uw'umwami akunda kuba kandi yasize amumanikiye igiti narangiza ngo aze bagire gute naze baze bamumanikeho. Umva suko bizaba ibyo batekereza suko bizaba ibyo bagambiriye suko bizaba. Nasomye muri Mika jambo ry'Imana riravuga ngo dore amahanga menshi ateraniye imbere yawe ashaka kugutera avuga ngo Isiyoni nihangizwe na turashaka kubona ibibi tuhifuriza niko nawe bakuvuga yaba byari bigenze gutya yaba yarahombye yaba yarapfuye yaba byari ngo ariko ntibazi umugambi ntabwo babizi ntibazi icyo mbatekerezaho ntibabizi. Oh haleluya. Kandi by'Imana nibyo bizasohora. Dukomere Imana yacu amashyi. Iby'Imana nibyo bisohora. Ntibigutere ubwoba. Abayuda baratabawe. Ariko babanje kudodesha Mordekayi. Kuko yari yarababariye cyane kwirembo yagombaga kubanza kudoda aca mu mugi mu murwa. Bamenya ko Imana yamwibutse. Iyi Imana yakwibutse yagabiramenyekana. Iyi Imana yakwibutse igushyiraho ikimenyetso bose bakabyibwira. Ntabwo ari ukuzaguma umeze. Imana nikwibuka izagushyiraho akantu bamenye ko yakugendereye. Isaha y'Imana nigera bizasobanuka. Tegereza Imana. Ku isaha yayo hatarenga uhawe umunota hatabura umunota Imani zakora ibyo yakubwiye byose kuko itabuze imbaraga zo kubisohoza ahubwo yarashatse ko abantu babanze banakakureba ariko babone ko wapfuye babone ko bitagikunze babone ko nta buzima babone ko nta mibereho babone ariko abari bo izongera igakoresha bavuga ati dore Imana abandi bizongera igakoresha bamamaza iby'Imana ivuga iby'Imana yakoze iyo bivuga ishobora no kukubwira wenyine nabo bakavuga ibindi ariko iyo ibikoze abantu bose barabibona kandi bakabimenya. Tegereza isaha y'Imana. Bwira mugenzi wawe uti tegereza isaha y'Imana. Nta kibasha kuyitambika imbere si iminsi si ibihe bibi mu mvura irakora kuzuba irakora mu bukene irakora mu burwayi irakora n'Imana ikora y'ibihe byose ntabwo ireberera ntayo nta formire ihari ku Mana ngo uvuge uti ikora ari uko byagenze gutyo. Twasomye Sara imyaka yari agezemo iyaba ari formire z'abana b'abantu iyaba ari amahame y'uko tuyazi y'umubiri tuvuga ngo umubiri ubyara bigenze gutya ubu hano mwebwe hariho n'abafite za 45 cyangwa 50 ibintu biri kugenda byicanga mutakibyara ariko Imana yo yabivuze wabyara kuri 50 wabyara kuri 60 wabyara ariko ubundi siko biri ariko kuko Imana yavuze ntabwo ijya yiburira inzira sinzawe. Iyi Imana yavuze inzira ziraboneka. Nabanye aho umuntu bamusunika kubera urwango bakamukura muri departementi. Reka bakugambanire. Abantu bose ujye ubihorera. Nasobanukiwe
impamvu Imana ivuga ngo tujya dukunda n'abanzi bayo abanzi bacu tujya tubakunda kuko burya hari igihe babe abakozi b'Imana mu bundi buryo siko bimeze bijya bibaho Imana ikemera kubakoresha bakakwanga bakakugambanira nge narabibonye bakakujyana wenda ati mukura aha gukuye ntamenye yuko bakaguhindura wenda department ntamenye yuko ahubwo hari yari hugiye kumuzamukana kandi ntabasha guhagarika hari igihe igihe cyawe yakigeze nta ubasha kubihagarika iyo wamuzamukanye ba wamuzamukanye kuko Imana ari yo yonyine ibikoze ntabwo abasha kongera kugusubiza ku gatebe ntabasha kongera kugira icyakora Imana iba yamubwiye ngo stop niko bimeze yawe no kukwirukana bakwirukana nabyo biba ari inzira z'Imana kuko Imana itubwira ngo tuzi ko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Nigeze kubibabwira nongere mbisubiremo. Imana ishobora kwemera yuko bakwirukana kuko isanze ariyo nzira yo kugupromotinga. Haleluya! Kukwirukana bakakwirukana ku kazi ku Mana ikabona promotion ariko wewe ukabona igihombo. Ntabwo ari igihombo kubakunda Imana. Ihangane ugiye kubona isezerano ry'Imana risohora. None se nimba yarakubwiye ko izakugira umuntu ukomeye hari ikaharebika hasuzugura urashaka ko bigenda gute kutazahikura ntuzahikura utwa dufaranga turagushuka urafata magana abiri ukayemera magana atatu uti ni igitero cyayo ariko kandi Imana ishaka kuguha miliyoni none se nimba ishaka kuguha miliyoni ukaburaha magana abiri magana atatu yo ikabishaka kuguha promotion yabigenze ite fayo iraguhagurukiriza abagira gute hey abakudodobereza bakaguteranya cyangwa ikuraho n'umwanya wawe nabyo ibyibikora kugira ngo ubone uko usohoza amasezerano yawe rero ibintu byose ni ibikozi by'Imana haleluya yikise none se nimba Imana ikoresha abanzi bacu none se ibintu byose si ibikozi by'Imana ikibanye hafi ntikikoresha oh haleluya ikibanye aho ntikikoresha icyo ushaka ntikikoresha ntabwo bivuga ngo irakoresha ibi ntabwo bivuga ngo ni ngombwa ko ngo oya byose ni ibikozi by'Imana amen niko bimeze da wewe ahubwo ugira kwikiri mu isezerano kuko abava mu isezerano ari nta mpamvu abari bo bazakorwa n'isoni ariko twebwe tukiri hagazemo twebwe twizeye Jesus niki se kizagira gute tuzakorwa n'isoni ariko bigenze gute hagarara neza urebe wikwita ku kintu cyari cyo cyose wikwita ku magambo y'abantu wikwita ku byo bakuvuga wikwita ku banzi bagukikije kuko abo ari bo Imana ishobora gukoresha wibyitaho abantu nagiye mbona ariko abantu hari amakanga yajyaga aza simbizi amakanga azwi n'abagore abagabo ntabwo bayazi ngo yavaga muri Tanzania hanyuma ya makanga abagore bagashaka kubwira abandi bakandikaho inyuma ngo juwa lako agahita agenda yagikenyeye handitseho ngo juwa lako urabyumva ngo menye ibyawe niko bivuga juwa lako agahita cyandika akagenda agaca inyuma imbere y'umugore yamuvuze akacyambara yambaraga igitenge akurikije ibyo ashaka kuvuga kuko byari bifite amagambo menshi akambara igitenge akagenda imbere akagenda akamuca imbere akavuga ngo nkubwo juwa lako menye ibyawe byabaga byagenze gute ni ukubera amagambo ariko twebwe ntabwo tugomba kugira gute kuyitaho bareke bavuge ni umwana w'umuntu haleluya bareke bavuge ntibahagarike umugambi w'Imana kuri wewe ntibabasha ntibikahagira iki burya ikintu cyitwa amagambo kiradindiza niwita ku byo bakuvuga niwita ku by'isi kuvuga bizakudindiza ahubwo birenge
ahuhuriye n'abanyamagambo birange ugende birange urebe ikimana wayakuvuzeho barakubarira imyaka nawe ukayumva ukumva nibyo barakubwira ko ntacyo uzageraho bakareba igihumaze warize utagira akazi bakumva ntuzava bakibagirwa ko kumana umunsi umwe wonyine uhanye n'imyaka igihumbi imana yaramutse ikora yashatse gukora ibyo yakora mu myaka 10 umunsi umwe urahagije umwaka umwe urahagije ukwezi kumwe kurahagije kugira ngo igukuriremo esheke siko bimeze none se reka mbabaze abakora cyane ni bo bahiriwe abavunika ni bo abanyamafaranga tuza nahuye n'abantu bikoreye ibumba haraba babonye ibumba riremereye ijosi ryenda gusubirayo urumva ako kazi kwa kameze mwibumba wakura mangahe ibintu bikorwa mwibumba bibyara ngahe muri yisi ntazagira ikigukanga kuzinduka siko gukira kwiruka cyane siko kuhagera mbere gukora cyane kuvunika cyane si urese ko gukora ari byiza ariko ndashaka kubabwira ko ari Imana itubeshejeho ni Imana yonyine itubeshejeho bibaye ari abavunika cyane bene bariya bagira menshi batunga menshi hari ababyuka saa 9 z'ijoro bajya gushaka imari imari iki imboga intoryi n'ibiki ariko abo bakatungwa nabyo wowe ukabyuka saa 3 saa 4 imana ikagutunga uko igutunze buriya ntiwakomera imana amashyi nimba turiho n'ubuntu bw'imana nimba hari icyo yaguhaye n'ubuntu bw'imana nimba hari uko uhagaze n'ubuntu bw'imana ushobora kuba ufite akazi warize no bon ya ufite nuze poste nziza warize ariko ntuza byatribuwe kuri ku mashuri ufite kuko hari abayize menshi asumbayo ariko barakabuze birirwa ari abashomeri bamaze imyaka n'iyindi muri uyu mujyi ntabwo siko bimeze wewe warangije imana ituhita ubona akazi hari abandi bamaze kurangiza za masters batarigera babona naho bakorera ibihumbi 10 wehe urahari ubwo se formule y'ubuzima ni iyihe wehe urahari ufite akazi warize uragafite nyamara abamwasohokeye rimwe hamaze imyaka 5 bakizerera uyu mujyi bacyandika jeronere ariko weho wenda nta nubwo wananditse turiho ku buntu bw'Imana bwira mugenzi wawe turiho ku buntu bw'Imana nta nigikwiriye kudutera ubwoba nta nigikwiriye kudutesha umurongo nta nigikwiriye kuturangaza abantu munanirwa gukorera Imana mukumva ko muri bize mu kazi kanyu ndashaka kukubwira ko nimba ubona kagenda nimba ubona wunguka suku hari hari abahaba 24/7 ntibagira icyo babona ariko nuko Imana yashatse kukugirira neza ikaguha ntukibagirwe rero iyo neza y'Imana nigeze mbabwira nti nahana ubwanyu abayafite sabize menshi nabo Imana yagiriye ubuntu byonyine ntibigira formule nkuko narindi kubibabwira n'ubuntu bw'Imana rero ntagira ikigutera ubwoba yewe muntu ufite isezerano hagarara neza utegereze isaha yawe kandi jambo ry'Imana mu Baheburayo twasomye ngo dukomeze twature ibyiringiro byacu bivuga ngo ntucike intege dukomeze tubyature kuko wasezeranije natwe ari uwo kwizerwa ntagira igicucu cyo guhinduka ntabwo azahindu ukomeze ubyature ukomeze ubyizere ukomeze ubivuge
kandi wizera yuko uwasezeranije nawe wagusezeranije atabasha guhindura icyo yagusezeranije ahubwo ikisigaye nuko isaha y'Imana igera Imana ikakwereka imirimo yayo birashoboka ko isaha y'Imana yaba uyu munsi birashoboka yuko isaha y'Imana yaba ejo birashoboka yuko yaba mu kwezi gutaha birashoboka yuko yaba nyuma y'icyumweru weho gumana kwizera kandi ukomeza ugirire confiance uwagusezeranije amena uwagusezeranije ntumukureho ikizere ni Imana imyaka ubimaranye Imana ntibyitayeho kuko hari nabandi yagiye isezeranya Yosefu imusezeranya yari akiri mutoya ntabwo yarazi inzira bizanyuza ariko Imana yo yari izi inzira bizanyura rero nababwiye ngo iyi Imana ishyize imbuto mu muntu iba ishyizeho n'uburyo iyo mbuto izavuka iyi Imana itanze isezerano iba yashyizeho n'inzira iryo sezerano rizasohokera rizasohoreramo inzira irahari inzira ni y'Imana yonyine ntiwamenya wegumana isezerano gusa warizirike ku mutima waryizere naho inzira zo sizawe inzira z'Imana zirenga igihumbi tujya tuzivuga iyo tuvuga ngo inzira z'Imana zirenga igihumbi izirenga igihumbi sizayo Imana yo ni Imana ariko nizo yashyizeho kugira ngo twebwe dutabariremo nizo yashyizeho kugira ngo twebwe tuboneremo imirimo ikomeye y'amaboko yayo amena haleluya twavuze amasezerano iyo uvuga amasezerano abari inyuma yayo ntabwo bayumva nababwiye ngo iyo twebwe dukijijwe imana kwa kundi tugenda tuyegera iduha amasezerano ubu harayo mfite harayo bishop afite harayo pasteur rwibasira afite mama pasteur afite harayo mwese mugiye mufite agiye atandukanye kandi twese turizeye kuko imana yadusezeranije si umukene si n'umunyantege si ntabwo azareka kubisohoza ntazakangwa nuko yasezeranije benshi si ritorero gusa si iki gihugu gusa ntabwo ni isi yose ahari abera b'Imana hari amasezerano yabahaye ariko kuko ari umutunzi bose izabisohoresha kwera kwayo amena ntabwo rero izabireka nta nubwo rwose itira imbaraga kugira ngo ibashe gusohoza amasezerano yayo ariko hari abantu babashyitsi ku masezerano hari abantu babashyitsi ku masezerano ndashaka kuvuga abantu Imana irwanirira ikarwana igatanga nayo masezerano n'abantu bari mu isezerano n'abantu bamenye Imana n'abantu bafite Kristo nk'umwami n'umukiza wabo n'abantu bahinduriwe identite bakava mu bantu b'Imana bagahinduka abana b'Imana twebwe nubwo turi muri iyi nzu twebwe nubwo turi muri iki gihugu ariko turaba turajya bijuru bategereje igihe runaka ko bazataha turaba turajya bijuru dukomera Imana yacu amashyi turaba turajya bijuru bari muri iyi si bategereje umunsi bakazataha iwabo munsi tuzataha hano bazakuramo bazahita badufuta mu gitabo kirangamimenere ariko mu ijuru tuzahita twandikwa ko twahageze haleluya niyo mpamvu burya umuntu uyu muntu wa kamere ahora agira arwanya uw'umugeni ahora arwanya uw'isezerano kuko uyu we abazi ko azasigara iyo wiba ni ukubera umubiri iyo usambana ni umubiri iyo ugira gute byose ni umubiri uwo uzasigara ariko uzabona Imana uzahita wandikwa mu bwami bw'Imana ko naka yaje amena aha bizarangira ariko bitangirire mu ijuru haleluya rero ndagira ngo mbwire abantu batarabona batarakira Yesu nk'umwami n'umukiza iyo tuvuga amasezerano baba arambashyitsi kuri ayo masezerano ese nawe urashaka kuba umwe mu bana b'amasezerano weho iby'amasezerano urabyumva nturi umushyitsi kuri yo wakiriye Yesu se nk'umwami n'umukiza shyira ukuboko kwawe hejuru tuguha
tukwakire tugusengera Imana gusa. We nimba uri umushyitsi kuri aya masezerano. We nimba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Aya ni amasezerano ubu burinzi buri kubana b'Imana. Aba ni b'Imana irwanira kugira ngo isohoze icyo yabavuzeho. Wehe urahari uri umushyitsi kuri aya masezerano. Nturamenya Kristo, nturamwakira, nawe ngo umwatuze akanwa kawe, umwizeze umutima wawe, shyira ukuboko hejuru tugusengere, tubanze dusengerabo. Ndakwinginze nimba wehe utaratura ngo uvuge uti Yesu ugirane isezerano nawe. Mwabonye ejo bundi abaministre n'abadepite bagira n'abandi bayobozi barahira. Barahiriye igihugu uko bagiye kugikorera. Turarahira. Nawe iyo twakira Yesu ni isezerano. Niyo umugore agiye gusezerana n'umugabo aramurahirira. Akamubwira ati jyewe tuzabana mu makuba no mu byago. Na Kristo rero iyo tugiye kumwakira turabatinda kwakiriye. Urashaka kwakira Kristo ngo ushyireho ushyire ukuboko hejuru gusa. Shiru kubako hejuru gusa uti ndashaka nange uwo mugabo kumwakira. Nimba waje muri notera ngwino shuti yange hejuru ndi kubabona. Ngwino shuti yange ngwino tukwakirize Kristo. Nawe waje nawe. Ibi ni ibintu by'icyubahiro. Aha niho abashumba banyuze babanje bose uko mubabona hariya bose babanje hano nk'uyu munsi. Hari umunsi wabo, hari igihe cyabo, hari isaha yabo baciye hano. Baravuga ati Yesu turakwakiriye nk'umwami n'umukiza. Bahita bajya muri identité shyashya y'abana b'Imana. Rero nawe ndaguhamagaye inshuti yanjye, ngwino nawe uvuga uti Kristo ndashaka kuba umukobwa wawe, ndashaka kuba umusore wawe, ndashaka kuba ubwoko bukomeye, ndakwinginze nawe ngwino. Kwese twarahanyuze, niyo mpamvu duhagaze aha. Kandi niho bitangirira. Kugira ngo uzabe umuntu wi umukozi w'Imana w'ikirangirire bitangirira hano. Kugira ngo Imana izakugire umuhanuzi bitangirira hano. Kugira ngo Imana izagukoreshe ikintu icyo ari cyo cyose bitangirira hano. Ndakwinginze nshuti yanjye. Turabo yaremye ituremeye imirimo myiza yo muri Kristo Yesu. Twese turi kuri iyi si, hari impamvu turi hano. Hari impamvu turi kuri iyi si. N'ugukorera Imana. Ubundi tukazataha ijuru. Wambabariye nawe uyu munsi ntugucike, uyu munsi nawe ukakira Yesu, kiyungana na Yesu wawe, ukaba umwana mu rugo kwa Data. Mukomere Imana yacu amashyi. Yego nshuti yanjye, nimuze bakobwa b'Imana. Nawe ndaguhamagaye, nawe usigaye, ntibiteye isoni hano twese twarahanyuze. Ntibiteye isoni, aha twese twarahanyuze. Muze mwakire Yesu. Muvuge ko Yesu ari umwami n'umukiza wanyu. Mumwakiriye mu buzima bwanyu. Mumwakiriye mu bugingo bwanyu. Nicyo cyonyine. Ntabwo wabusigaye. Ntabwo twihuse. Ndakwinginga ariko kugira ngo nawe nimbusigaye uyu mwanya utagupfira ubusa. N'uwo igiciro kuba wageze hano hantu ukaza gusenga. Ugataha ukaza udakijijwe ugataha gutyo nkuko waje byaba bibabaje cyane cyaba ari igihombo. Reka pasiteri Rwibasira aze abatuza basengere hanyuma tureta dusengera ibindi. Dukunze kubivuga iyo umuntu afashe icyemezo akava mu iterano ringana ritya, hari kiba gikoze ku mutima we. Icyo gikoze ku mutima wanyu rero si ikindi, ni imbaraga z'amagambo y'Imana mwumvise. Icyo dukora ni iki rero? Ni ukubatuza. Kubatuza ni iki? Ni ukubasaba kugira amagambo muvuga. Kubera ko Bibiliya irabidusaba mu rwandiko rw'Abaroma igice cya 10 murongo wa 9 avuga ngo kuko akanwa ari k'umuntu yatuza akizeza umutima. Ntabwo bihagije kwizeza umutima ngo umuntu aceceke, ahubwo n'akanwa arakatuza akatura ibyo yakiriye n'ibyo yemeye.
nibyo rero tugiye gukora ndavuga amagambo muyasubiremo niko kwatura kwanyu kandi muyasubiremo neza mudafite ipfunwe mudafite isoni nkuko muvuye hariya abari ko muyatura muvuge ngo mwami imana turagusanze twumvise ijambo ryawe ridukoze ku mutima tuje kwihana ibyaha twakoze nibyo twagendeyemo bibi utubabarire rwose ari byo twibuka nibyo tutibuka uyu munsi turihana turashaka kuba abana b'Imana turashaka kugendera mu gutungana kandi natwe tukaba abana b'amasezerano turagushimiye Imana amazina yacu yandikwe mu gitabo cy'ubugingo uhereye none dukomeze kubana nawe mu izina rya Yesu amen data ushobora byose wo kwizerwa aba nabana bawe bahindutse abana bawe nonaha bakimara guhaguruka bakimara kwatura bakimara kwemera nawe waravuze ngo urabemeye mu izina ryawe Kristo turabasengeye turabasabiye mazina yabo yandikwe mu gitabo cy'ubugingo mbaraga zawe zibane nabo barinde gusubira inyuma barinde amajwi barinde ibitero bya Satani turabizi ko nibava hano barahura n'ibitero bitandukanye byaba iby'amagambo cyangwa ibindi ariko turagusabye ngo ubarinde gusubira inyuma barinde kongera kugwa mu bibi ahubwo uhereye umunsi bakore mwami byose bizeye kandi bagukurikire bizeye kuko ari wowe urangiza byose urakoze mana nabo babana b'amasezerano mazina yabo yandukurwe mu gitabo cya Satani umunsi yandikwe mu gitabo cy'Imana bahinduke abana b'Imana bahinduke ubwoko bwawe urakoze data turagushimiye tugukomeye amashyi mu izina rya Kristo Yesu amen munyure